Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muvandimwe arabaza ku mugore usaba kwiyambura umugabo yarakowe inkwano z'ideni. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd. Iyo umugore asaba kwiyambura umugabo nkuko bizwi nuko mu mategeko agomba gusubiza inkwano. Naho iyo inkwano ntazo yahawe ubwo icyo gihe izo nkwano yagomba guhabwa n'iryo deni byagombaga kuba ryishyurwa iryo ngiryo rihwaniramo. Naho iyo umugabo ahisemo kumuha itaraka ataramukoye cyangwa se ataramushyikiriza inkwano ze, angaha umugabo niwe usabwa kubanza gutanga inkwano, yamara gutanga inkwano akabona gutanga itaraka. Wallahu a'lam.